Hari videwo nabonye nshaka kuyigwa, ariko ndavuga ntoya. Mbere yuko Manze numvemo. Mbere yuko njyana kuri videwo, reka dusubire ejo hantu twari turi, ko namenye amakuru kuriya muntu ngo ashobora kuba ahubwo afite ikibazo gikomeye cyane. Biba byo muri Nyabugogo, ntawabimenye bataramupimye. Oya, uwo tuvuga ngo asanzwe agira n'amahane, ngo hari igihe azashaka no kubita abantu no kumena imodoka ibirahuri, ngo ibindi uzakomeye. Inzego zizamureba. Kandi ubwo muntu wabimbwiye ni urwego rushinzwe ituze hariya. Kureba hariya. Okay, sawa. Sawa. Hari videwo mfite, nkiyibona bwa mbere nitegereje umugabo uriho, nanga kuyigupasa kugira ngo tutayikina hariya tutumvishe ibivugwamo. Ubundi twagombaga nta nubwo dupfa no koherezayo Ni ukubanza ibintu, kumva. kuko muri iki gihe hari ibinyoma byinshi, hari ibidakwiriye, hari byinshi cyane. Noneho mfashe umwanya wo kuyumva. Uyu ni umurezi, afite amagambo mabi cyane. N'umwe numvaga muvuga mu gitondo. Yego, afite amagambo, ya magambo sinayabajya. Wenda abo njya numva bayavuga, hari abayayutse mu mutwe kubera impamvu runaka, wenda bambara amasashi batoragura ibi. Ariko rero niba nawe urwego yavugiyemo yarageze ku rwego rutakiri urw'umuntu muzima. Ni umurezi. Kuba umurezi ntabwo bikuvanaho guhinduka undi uwo ari we wese mu gihe wanyweye ibitanyobwa. Ari imbere y'abana. Yababwiraga ari imbere yabo. Ni umubyeyi yabwiraga, ariko ari imbere y'abana bato, kandi ngo ari kujya kwigisha. Icyo nabashije kubona nkoze description ye, yari yambaye Ubundi, ka mucikopa. reka nkubwire. Ubwo si ni mucikopa. Ese ni umugabo se? Ni Ni umugabo. umugabo. Waje kwigisha yambaye boxer? Reka nguhe akavide. Uretse gato, ariko rero iyi si irahari. Ahise anyibutsa umuntu wigeze kutwigisha, twamwitaga Kabindi, kubera igihe yaza kutwigisha yasinze. Uyu wese sinzi niba bamwita Kabindi, Urumva? niba ari ingurunguru. Ariko niba mwarimu Kabindi akiriho, simbizi. Rero Kabindi yazaga yaruhaze, akaza agwirirana, ariko Kabindi, Kabindi yari azi matière. Twongeraho mwarimu Gacupuri, urumva nawe none hari n'undi witwaga Kawerewere, ariko bo kabyaramo. Abanyeshuri rero ni abantu babi cyane. Iyo batangiye kukubona amatwi kuriya, baguhimba izina, kandi ubwo icyubahiro kiba cyagiye. Kandi ubundi kuba umwarimu bigusaba kuba inyangamugayo no kuba icyitegererezo kuba wigisha. Nibyo. Buriya ubajije umwana uwo ari we wese uri hagati y'imyaka 10 n'imyaka wenda 6, yakubwira ko role model wari umwarimu we. Aba yumva monsieur, Monsieur, cyangwa teacher. cyangwa madamu cyangwa teacher, ari cyangwa maîtresse, ari bo bantu ba mbere be. We rero iyo akubonye uje wambaye boxer, wapfuye urupfu rw'agashinyaguro. Nk'ubu reba ko niba ku mwarimu witwa Kabindi, kandi iryo zina nitwe twari mwiza kubera igihe cyose ukuntu yabaga ameze. Nsuhuza, Kandi reka nsuhuze Dogiteri Nyiringango Gerard. Icyo nzi, umwarimu ubundi aba ari umunyagitinyiro, atari ukubera gukanga abantu, ahubwo ari ukubera ko ari Abensipira, intangarugero. akaba intangarugero. Nibyo. Buryo uzarebe mwarimu no muri karitsiye hatuye, abantu benshi bamufata nk'icyitegererezo. Ntabwo ari ubizi, buriya mwarimu ashobora kuba adatunze ibya mirenge ku ntenyo, ariko agafatwa nk'umuntu w'intangarugero aho atuye. Kuko ashyira abantu kuri gahunda y'ubuzima bw'ahazaza. Cyane. Buriya hari abantu bubahwaga kera, ubu ngubu nibwo batangiye gutakarizwa icyubahiro. Mwarimu, sibyo, mu mashuri bisanzwe, n'umuvugabutumwa buriya na pasiteri. Cyane. Abo bantu Kuko iyo bavuze ngo hariya ni kwa ni kwa pasiteri, wumva ko ari mu wumva ko hari akajagari katabaye. Katabayo. Wumva ko ari intangarugero, wumva ko ari icyitegererezo. Sibyo? N'ugize ikibazo cy'ubujyanama, Aravuga ati: "Reka njye kwa pasiteri." yijyanayo, nta wundi abajije. Reka nce kuri pasiteri mubwire ikibazo mfite, wenda nyumve. Reka nce kwa mwarimu mubwire ikibazo mfite, wenda nyumve. Urabyumva? Reba akavidewo ngo haye manura amajwi. Oya, humura, ntayo ndi bukine. Ateye ubwoba. Kuko aya majwi Njyewe nkibibona nabuze pas possible. Noneho nkagira ngo si mu Rwanda, ariko noneho nkumva ari kuvuga. Gusa noneho uretse gatoya byonyine n'ukuntu ameze. Urebe n'ako gakabutura. Ariko n'agakweto, reba. Yajandamye. Reba aho kavuye. Yajandamye. Rero uyu ni umudayimoni, nuko utajya ubyemera. Harimo umubyeyi uri kumubaza: ese kutagiye gusoreza ibyo bibazo byakubeho yo mu ikabutura, wenda ahandi byagenewe? Yawe yikoreye petit besoin. Sasa urabona ko hari utwana turi kumureba. Ariko rero, ariko se nkubaza, yari avuye muri gym? Gym yaheze. Aba we yikoreye. Si muri gym baranywa? Ntabwo ari petit besoin gusa, na grand besoin yayikoze. Ariko se ubundi ko n'ubundi biri kuri public, uhavanamo amajwi tukabona amashusho? Ya, biri public, twakuramo. Amajwi n'ubundi ni njyewe uyakontorora. Ntashyireho amashusho gusa, turebe uno muntu. Amashusho gusa. Ye baba we. Kuko amajwi, ibintu avuga, kensi, ibintu avuga. Ese yari yanyweye iki cyitwa umufuke? Ntabwo nzi ibintu yanyweye, ni umufuke hari. Ariko Satani ni umugome, reba ukuntu akwexpose, akakugira Akagushyira ahabona. Reba utwana turamuhunze, masikini. Nawe se we ntugomba kwiruka? Ariko se ubu ngubu yari aje ku kigo kwirega? Kwigisha. Yari aje kwigisha. None se yaje ku kazi? Hariya nta munyamakuru wigeze kuremba agatangira kuririmba indirimbo za Bob Marley, akajya asimbuka azihamirizamo? Aho se umunyamakuru ajya aba ari umuhanzi? Uretse gato, ntawibuka nyakwigendera disi yarimo asoma amakuru, araza, ariko gukunda akazi burya nabyo ni ibintu, urabibona, ariyandayanda ajya kuri mikoro, ariko nkanenga umuntu wamubonye ameze kuriya akamurika. Akamureka Harimo akagenda. abantu rero b'abagome. Buriya nacyagenda nakubwiraga nti kuri cya kibazo cyabaye kuri perezida w'igihugu kimwe yikoraho petit besoin, urabona ko ari uburwayi. Ndavuga nti Uriya we, hari inzego nyinshi ndavuga nti zagombye kuba zarabivanyeho. Umunyamakuru wari muri control room akayirekeraho. We agatekinga biriya, uriya munyamakuru niwe wari ukwiriye gufungwa kurusha umukameramani, kuko umukameramani nta kundi yari kubigenza, ariko uri muri control room afite option. Ariko na kameramani yabibonye, sixième sens yamubwiye gukuraho ibyo bintu. Buriya ni nka umunyamakuru, urumva ubwo yageze kuri mikoro aravuga ati icyo nicyo cya mbere, aravuga ati Asinzira. "Good morning guys," kandi avuga amakuru y'Igifaransa, ati "C'est le journal guys," arangira ati "C'était le journal guys." Nyine, arayatangira aranayasoza. Arangije aragona. None rero mwarimu nawe ndebera, ubu se ibise ni biki kandi yaravanye mu mufuka? Wamenya Ni ikidanago. Ahari kagira ibara. Ariko ishobora kuba ari telefone. Umva uyu Oya, ateye ubwoba. vanamo ayo majwi. Byavuyemo. Nakumvise urashaka kunteza ibibazo. Byavuyemo kera. Mu minota mike ntibamurebe, dore nguyu mwarimu hari akarere kamuhagaritse. Cyane, si utamuhagaritse wagira uti. Ahubwo se bamwirukanye se? Bamuhagaritse yikumva bakwiye no kumufunga ngewe. Ariko hari n'undi muporofeseri wari umuhanga mbere wigishaga muri KIST, hari igihe byamubagaho kuri Kuko biriya nta ndangagaciro agaragaza, noneho kuba ari imbere y'abana ariko baroga wamufunga, ntekereza ko yaba atamuhemukiye niyo bamukwita iminsi 8. Ariko rero n'akabindi byigeze kumugendekera gutya. Ushobora kuba ari umurage w'akabindi. Hari ishuri bambwiye umuntu yagiye kwigisha ameze kuriya, ariko yari yambaye ipantaro. Oya, ibindi wabikora, ariko ugiye kwigisha kameme. Noneho umuntu yagiye kwigisha ameze kuriya, yari ishuri ry'abafurere. Banza urebe ariko. Urumva? Ariko ni telefone ngira ngo. Ya, ni telefone, ko nabo ifite n'ibipapuro byinshi. Yabanje kuyizinga mu mashashi, kuko biragaragara ko ari ishobora kuba atari petit besoin yikozeho, ahubwo yambutse nk'umugezi. Umva, hari ishuri umuntu yagiye kwigisha ameze kuriya, ari iry'abafurere. Furere directeur, abanyeshuri baramuhamagara. Ariko ubwo wajya mu ishuri ry'umufurere umeze kuriya? Ngo yaraje aramugurukana mu ishuri. Reka da. Aha, hariya harahiye. Ndaza kukubwira undi mudiregiteri, abarezi toujours. Urumva, mu kanya ndaza kubwira indi nkuru y'umudiregiteri. Uyu nguyu tumuveho, ntacyo ari kwigisha abantu. Reka tumureke, ariko burya nta muntu utagira akamaro, n'uyu twamukoresha nk'urugero rubi. Rubi. Burya buri muntu wese afite akamaro. Kabisa. Ese utahagana he? Utahagana he?